Mwaramutse neza, mwiriwe neza, umugoroba mwiza ku bantu mwese munkurikira. Ikaze kuri channel yanjye nanone. Uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora gutegura ifiriti. Ni ibyo kurya dukunda twese kandi ariko tubiteka bitandukanye. Rero niyo mpamvu ngira ngo mbereke uburyo bwiza cyangwa se uburyo burushijeho ubwo waruzi uko wategura ifiriti ikaryoha. Reka dutangire. Ugomba kuba ufite ibirayi bihase kandi bisa neza. Hanyuma ufata ikirayi ukagisaturamo, ukifashisha aka gakoresho kugira ngo kaguhe idiforme y'ubundi bwoko cyangwa se uburyo wakata ifiriti mu bundi buryo budasanzwe bwo tuzi tumenyereye. Hanyuma ufata cya gisate cy'ikirayi wakase, wifashishije aka ngaka, ukatsindagiraho ko gahita gakata ikirayi cyawe. Murabona mu by'ukuri ko iyi forume tuyihawe n'aka gakoresho. Genda ubikora gutyo kugeza igihe uboneye ibirayi wifuza guteka. Niba ari ubwa mbere ukanze kuri video yanjye cyangwa se uyirebye, ntugende udakoze subscribe. Ntibibagirwe comment, share ndetse na like. Bigeze ku bandi kugira ngo nabo babimenye kuko byabafasha. Hari video nyinshi nagiye nkora, uramutse hari ibyo utari gusobanukirwa ushobora no kureba iyindi video kuko hari igihe nkora version zitandukanye kandi ku kintu kimwe. Rero wareba ikunogeye utasobanukirwa ukanyandikira kuri social media zanjye cyangwa se ukabishyira muri comment, nabibona nkagira icyo ngufasha. Niba ari ibitekerezo wifuza gutanga, nta kibazo, feel free ubyandika muri comment cyangwa se ukaba waduhamagara, nabyo ntacyo byaba bitwaye. Hanyuma iyo urangije guhata ibirayi byawe ndetse no kubikata muri buriya buryo, wifashisha turmeric. Aka ni akarungo kagufasha mu guhindura ibara ry'ibiryo, ariko si icyo gusa, gafasha no mu mara. Abantu bakunda kugira ibibazo mu mara bashobora kujya bakanywa mu cyayi cyangwa se bagagateka mu biryo kuko kabafasha.
so ngewe rero ndafata utuyiko tubiri hanyuma mvange mu mazi yanjye. Ushobora kwifashisha ay'akazuyaze cyangwa se amazi adashyushye akonje, nta kibazo. Iyo umaze kubivanga neza uhita ubisuka muri bya birayi wa hasi. Hanyuma unyuzamo intoki ukavanga kugira ngo akarungo kagere ahantu kuri buri birayi, kuri buri kirayi. Aka karungo icyo kadufasha ni uguhindura ibara ry'ibirayi byacu bigasa neza. Hanyuma iyo urangije gukoresha turmeric ushobora kwifashisha chaperire. Murabizi dushobora kuyikoresha ku mafi cyangwa se ku nkoko iyo ugiye kuziteka, ariko no mu ifiriti naho wayifashisha nta kibazo. Hanyuma ngiye gukoresha ibiyiko 4. Iyo urangije gushyiramo chaperire muri bo yawe, ushyiramo ya mafiriti yamaze guta amazi. Hanyuma ugasimbiza kugira ngo chaperire ijye ahantu hose. Urabona ko ibirayi byacu bisa neza kandi chaperire yageze ahantu hose, yaba inyuma cyangwa se imbere. Hanyuma igisigaye no kujya mu gikoni tugatangira kubiteka. Iyo ugiye guteka ifiriti uba ugomba kwifashisha ipanu, yaba nini cyangwa se ntoya. Hanyuma ngiye gucana. Iyo ipanu imaze kumuka usukamo amavuta. Amaze gushya uhita utangira gushyiramo ifiriti yawe. Ugenda uhindura kugira ngo haba hasi cyangwa se hejuru naho hasi. Iyo imaze guhindura ibara muri ubu buryo ifiriti iba yahiye, ushobora gutangira kuyarura. Iyo ifiriti zawe zimaze gushya ushyiramo umunyu, warangiza mu rwego rwa dekorasiyo kugira ngo bitagumya kugaragara
nk'ifiriti gusa, ushobora kongeramo agatunguru kamwe bita puwaro ntoya, kugira ngo bigufashe gutuma hagira irindi bara riza mu byo kurya byawe cyangwa se mu mafiriti wateguye. Murabona ko ifiriti yacu ibonetse kandi isa neza, uko isa ni nako iryoshye. Hanyuma reka tugerageze twumve ko ifiriti yacu iryoshye. Murabona ko yahiye kandi yoroshye, ntabwo ikomeye, hanyuma tukaryoherwa. Iraryoshye cyane. Namwe nimugerageze mubikore maze muryoherwe. Ibihe byiza, mbashishikariza gukomeza mureba video zanjye, naho ubutaha. Murakoze cyane. Iyo ugiye gukora ji y'inanasi na beterave, uba ugomba kuba ufite inanasi, ufite beterave, ufite isukari ndetse na tangawizi. Tangawizi ntabwo ari ngombwa cyane, uramutse utayifite nta kibazo, ariko nayo wayishyiramo, ni kimwe mu kirungo cy'ibinyobwa. Rero iyo ugiye gukora ji y'inanasi na beterave, hari ibikoresho ugomba kwifashisha, ari byo bikurikira. Uba ugomba kwifashisha isafuriya, ikindi wifashisha amazi iyo ugiye gukora ji, kugira ngo igufashe gutubura imbuto zawe. Ntabwo aba ari nyinshi ku buryo zishobora kuzuza akajerekani cyangwa se ijaga. Uba ugomba gushyiramo amazi kugira ngo aze kugufasha gutubura ji yawe, kuko uramutse udashizemo amazi, ji yaba nkeya kandi uburyohe bwarushaho kuba bwinshi cyane. Rero amazi icyo afasha muri ji yacu ni ukugira ngo uburyohe aburinganize kandi yongere ingano ya ji ushaka gukora. Ukenera n'amazi, ushobora kwifashisha akajerekani cyangwa se ijage, nabyo nta kibazo. Ikindi wifashisha ni akabaho cyangwa se icyo gukatira. Wakoresha icyo usanzwe ukoresha, uramutse udafite kano kabaho nta kibazo. Ikindi ni rape igufasha kurapa beterave na tangawizi. Ukaba ufite n'icyuma cyaba kinini cyangwa gitoya. Impamvu duhitamo gukoresha akangaka, karacyara cyane kandi kamfasha mu guhata imbuto. Niyo mpamvu nkunda kubakoresha mu gihe ndi gukora ibintu bijyanye n'imbuto. Niba utarakora subscribe, please ikore kandi urebe video uyirangize. Hari ibyo mba navuze nyuma kugira ngo nabyo ubashe kubisobanukirwa. Reka dutangire mu kanya. Wifashisha inanasi ihiye, kuko niba ifite amazi menshi kandi atuma ji yawe iryoha, kuko iramutse idahiye urumva nta buryohe cyangwa se isukari nyinshi yabirimo. Si ngombwa kuyihata ngo uyinoze, kuko n'ubundi kwa ko umuntu aba ari bubiteke, deshi akazijugunya, ukuraho igihu gitoya gishoboka. Kata duto ducyo cyane kugira ngo nuduteka tubashe gushya, amazi yose ashiremo.
hanyuma ugafata na beterave ukayihata ukuraho igihu cy'inyuma. Icyo beterave idufasha muri ji, yongera uburyohe kandi igahindura ibara rya ji. Ituma ji ihindura ibara, ubu ngubu iraza kuza ari umutuku. Iyo umaze kuyihata ukuyeho igihu cy'inyuma urayirapa. Udashaka kuyirapa ushobora gukata utuntu duto duto, natwo nta kibazo. Beterave yongera amaraso mu mubiri kandi ikagufasha. Ku bantu bafite ibibazo by'umuvuduko w'amaraso mushobora kwifashisha beterave, yabafasha. Ikindi dukurikijeho ni tangawizi. Urayihata ugakuraho agahu k'inyuma. Udashaka kugakuraho nabyo nta kibazo, kuko n'ubundi ji uba uri buyiyungurure. Nkeka ko utu twana tutaca mu kayunguruzo, ariko ni byiza kuyihata. Hari igihe haba harimo imyanda mo hano hagati na hagati, akaba ari wo mwanya wo kuyikuramo. Iyo urangije kuyihata ukata uduce duto dutoya. Ushaka kuyirapa nayo nta kibazo wayirapa. Ushaka gukata uduce duto dutoya nabyo nta kibazo. Ukata forme ushaka iyo ari yo yose. Tangawizi ni umuti kandi w'ingenzi cyane muri ibi bihe turimo bya corona, ariko ntabwo ari ngombwa gushyira tangawizi nyinshi mu nanasi no muri beterave mu gihe ugiye gukora ji, kuko tangawizi iba ari nyinshi irasharira. Uba ugomba gushyiramo nkeya iringaniye. Mbere y'uko wakata inanasi na beterave ndetse na tangawizi, ushobora kubanza gushyiraho amazi kugira ngo urangize gukata ibyo uri buze gushyiramo. Amazi yabonetse ugahita nabyo ubisukamo. Rero twageze mu gikoni, reka dushyireho amazi yacu kugira ngo tujye gukata beterave n'inanasi ndetse na tangawizi. Amazi yacu icyo gihe araba arimo arashya. Wifashisha isafuriya iringaniye bitewe na ji ushaka gukora. Ngewe rero ndakora ji ya litiro 3, ndifashisha iyi safuriya muri kubona. Nifashishije amazi angana na litiro 3. Hanyuma iyo safuriya ugomba kuyipfundikira ugategereza amazi abize cyangwa se yibiranduye. Murabona ko amazi yamaze kubira. Tugiye gushyiramo inanasi na beterave ndetse na tangawizi. Ni ugushyiramo witonze kugira ngo udashya, kuko amazi aba yabize, ushobora kugusimbukiraho akagutwika. Iyo urangije gushyiramo inanasi na beterave ndetse na tangawizi, ushyiramo isukari ibiyiko 5.
ushobora kuyishyiramo mbere cyangwa nyuma, nta kibazo. Icy'ingenzi no kuyishyiramo kugira ngo nayo yongere uburyohe. Hanyuma ucishamo ikirushe cyangwa akamamiyo kugira ngo kimwe kitajya uruhande rumwe. Ugacanira iminota 10. Gucanira iminota 10 ni kugira ngo microbe zishye kandi inanasi ize gushya cyane kugira ngo ibashe kukorohera mu gihe uri kuyikamura, n'umutobe wose ukabasha kuvamo. Hanyuma ukongera ugapfundikira ugategereza ya minota 10 ishize. Ya minota 10 irarangiye. Reka turebe ji uko imeze. Murabona ko yahinduye ibara kandi igaragara neza. Igisigaye ni uguteruraho tukayireka igahura, hanyuma umuntu akayikamura tukabona rezita ya ji nyayo itarimo uru ruvange rw'inanasi ndetse na beterave ndetse na tangawizi. Uyitereka ku ruhande ahantu hategereye ibindi bintu byayitokoza, ariko ibipfundikiye kugeza ubwo ihoze ku rugero wowe wumva ushaka. Ariko ni byiza ko yahora ikagera kuri rwa rwego ko ikonje, hanyuma ukabona gutangira gukora processi iraza gukurikira. Iyo ji imaze guhora urayiyungurura, ushobora kuyishyira mu kajerekani cyangwa se mu ijage. Ku bantu bafite firigo ukaba washyira muri firigo ukajya ugenda ufataho nkeya, ariko uramutse udafite firigo ushobora kuyitereka ahantu usanga utereka ibindi bintu by'ibinyobwa ikamara byibuze iminsi 3 cyangwa se 4. Hanyuma urapfundura warangiza ugakifashisha ijage n'akayunguruzo. Murabona ibara ryayo ko risa neza, nkeka n'uburyohe ariko bugiye kuba bumaze. Murabona ko uko uba wakase inanasi niko iba ikimeze na forme, kandi haba harimo ji. Rero kugira ngo yose ishiremo ushobora kugenda uyikandakanda ikamera nk'iponze, hanyuma ugakoresha intoki cyangwa agatambaro ukamura kugira ngo ji yose ishiremo. Uramutse udashaka kubikora nabyo nta kibazo, kuko ikiba kigendewe no kugira ngo iriya ji yose iri muri nanasi ishiremo. Uramutse udashaka kubikora ushobora gukuramo amazi yonyine, ibindi ukabimena nta kibazo. Iyo urangije kuyungurura nta kindi kiba gisigaye, ni ukunywa. Please, abantu mutarakora subscribe, iki ni cyo gihe cyiza cyo kuyikora, hanyuma ukajya ureba ibintu by'ubwenge Jeannine aba yabashyiriyeho, hanyuma ukaryoherwa n'ibyo nkora iwawe mu rugo. Dusogongere. Cheers. Iraryoshye cyane. Murakoze. Ibihe byiza kandi ndabakunda. Niriwe neza inshuti zanjye, inshuti z'akaramata, cyane cyane bamwe bankurikira, ndabashimiye. Uyu munsi nagarutse ni Jenisi M. Tujya kwiga cyangwa se kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora gutegura macedoine cyangwa se uruvangitiranye rw'imbuto mu buryo bwiza kandi bworoshye. Reka dutangire. Imbuto mfite hano murazibona ko zitandukanye kandi ni ubwoko bwinshi. Rero iyo ugiye gutegura macedoine, kubera ko bari imbuto nyinshi ugomba kuvangitiranya, ugomba kuba ufitemo byibuze nk'ubwoko nka 5. Hano rero mfite pome, nkagira marakuja, nkagira ibinyomoro,
nkagira n'imyembe ndetse n'imineke, ariko uyu munsi ntayo mfite kubera ko hari indi video nshaka kuzakora irimo. Uyu munsi ndifashisha ubwoko bune bwonyine bw'imbuto. Ufata umwembe uhiye neza ukawuhata, ari byo ngiye gukora. Nkoresha kano kuma cyane kubera ko niko kifashishwa mu mbuto kuko kaba karyaye. Ukuraho agahu gatoya gashoboka kugira ngo utamara wa mubiri w'imbere. Uba ugomba kuba wakarabye usa neza mbere yo gutegura ibyo kurya cyangwa se imbuto. Uramutse ushaka kutugira inama cyangwa se kutwungura igitekerezo, byandike muri comment, turabisoma hanyuma tukamenya icyo wifuza kutugezaho. Kandi nimba ari ubwa mbere ukanze kuri video yacu, kora subscribe kugira ngo ujye urushaho kubona inkuru cyangwa se video nashyizeho. Mbibutse neza ko video zanjye nizigisha, ntabwo ari zigamije gusebanya, nizikwigisha icyo utaruzi cyangwa se ukunguka byinshi, kuko burya nta muntu umenya byose. Ushobora kuba hari icyo ukeneye kumenya cyangwa se icyo wongera ku bumenyi bwawe, nabyo byagufasha. Iyo urangije kuwuhata urawukata, ukuramo umubiri w'inyuma kugira ngo cya kibuto kiba kirimo imbere mu mwembe ukijugunye, cyangwa se ugitere ku bantu baba bafite umurima, nacyo ni imbuto. Ukata mu buryo bwawe ariko wirinze gukata binini kugira ngo bitaza kubangama. Iyo urangije kuwuhata urawukata, ukuramo umubiri w'inyuma kugira ngo cya kibuto kiba kirimo imbere mu mwembe ukijugunye, cyangwa se ugitere ku bantu baba bafite umurima, nacyo ni imbuto. Ukata mu buryo bwawe ariko wirinze gukata binini kugira ngo bitaza kubangama.
hanyuma iyo urangije gukata umwembe ukurikizaho marakuja cyangwa se amatunda. Urarikata hanyuma ugakuramo zino mbuto z'imbere. Ibi bintu ni byiza kubitegurira abashyitsi cyangwa se abantu abo mu rugo, kuko aba ari uruvangitiranye rw'imbuto kandi rufite intungamubiri zose. Ni byiza kubitegurira abawe, yaba abana cyangwa se abantu bakuru mu rugo ndetse n'abashyitsi. Kandi imbuto ziteguye gutya burya ziranatubuka, ntabwo bihwanye nuko umuntu yaza agafata ikinyomoro kimwe. Iyo waziteguye gutya ari uruvange ziba nyinshi. Hanyuma dukurikijeho ikinyomoro nacyo uragikata, hanyuma ugakuramo ziriya mbuto z'imbere ndetse n'uramubiri. Ubukora muri ubu buryo kugira ngo bigeremo, ubikate bihita bigira forme. Ushobora kwifashisha akayiko cyangwa se icyuma, byose nta kintu bitwara. Wifashisha ikikoroheye kandi kigira vuba. Koresha buryo ki bwose umutobe wose ushiramo. Icyo tugiye gukurikizaho ni pome, nayo iba nziza kandi murabizi kwigira umumaro munini. Ushobora gukoresha itukura cyangwa se icyatsi kibisi, ndetse niyo wazikoresha zombi ubaye zifite nta kibazo. Urabanza ugakuramo imbuto, kuko imbuto nazo zishobora kukubangamira. Nazo ukata ntoya kugira ngo zize kungana na za mbuto za mbere wabashije gukata, bitaba binini bikajya bibangama ku bantu bari kubirya. Iyo umaze kuzikata zose imbuto wari ukeneye, hanyuma ufata isorori cyangwa se ikindi kintu kitakubangamiye ushobora kwifashisha, ukazisukamo hanyuma ukazivanga. Reka nzishyire mu isorori mbone kuzivanga kugira ngo zose zivange. Unyuzamo ifoke cyangwa se akandi kantu wakifashisha
iyo umaze kuzivanga zose zivanze uba uri tayari kuba waryoherwa wowe ndetse n'abawe. ushobora gukoresha ikiyiko cyangwa ukifashisha ikindi kintu usanzwe ukoresha kugira ngo utangire usavinge abo mu rugo ndetse n'abashyitsi. Ahangaha uba uri intungamubiri zose kandi atari uko wari ufite imbuto nyinshi ahubwo ari uburyo ki wabimanaginzemo. Urabona nakoresheje imbuto nkeya ariko zishobora guhaza abantu benshi hanyuma ukaryoherwa. Nizeye ko namwe muzaryoherwa. Murakoze, ibihe byiza kandi turi kumwe ndetse tuzahora turi kumwe kuko nizeye ko muzajya muhora munkurikirana. Niba wakunze video cyangwa ukaba wakunze ibyo nkora, please kora subscribe, ukore like, nibigushimisha ubisharinge n'abandi. Urabukoze. Ibihe byiza kandi ndabakunda cyane. Tuzasubira ubutaha. Mwiriwe neza kandi muraho, nizere ko mumeze neza. Nongeye nagarutse kuri YouTube channel yanjye Denise M arabasuza. Nizere ko mumeze neza. Nari mbakumbuye. Uyu munsi rero ngiye kwigana namwe ukuntu umuntu ashobora gutegura ifi iryoshye mu gihe gito kandi byihuse. Ifi yacu ngiyi ngira ngo murayibona. Urabanza ugakuraho amagaragamba. Nkuko dusanzwe tubizi ifi yiva mu kiva ifite amagaragamba, uyikuraho hanyuma ukayitegura ukayoza. Wamara kuyoza ukayikata. Iyo ifi ari nini ukatamo ibice bibiri cyangwa bitatu, yaba ari ntoya nyine ukatamo kabiri. Iyo urangije kuyikata uza ushyiraho ifarini. Ugenda usigaho ifarini inyuma ku ruhu rw'inyuma, si ngombwa ku mubiri w'imbere, ushyira ku ruhu rw'inyuma hanyuma ukareka akanya gato, ugategereza umwanya muto, iminota 1 cyangwa se 2 ya farini kugira ngo ifateho neza. Utegereza iminota 2 kugira ngo ifarini ifateho neza. Tayari twageze mu gikoni. Iyo umaze kubona yumutse n'ifarini ifasheho, ufata ipanu yawe ugashyiraho amavuta, ugategereza ko amavuta ashya. Yamaze gushya utangira gushyiramo bya bice by'amafi wakase. Hari abantu bajya bateka ifi bagakoresha amavuta menshi cyane nk'abateka ifiriti. Ifi kugira ngo uyiteke neza, amavuta ushyira ku ipanu aba ari make cyane ko mwene aya mavuta yavuye mu ifi
uba utari bwongere kuyatekesha, ngewe mpita nyamera cyangwa se nkazayatekesha ibindi bindi, ariko mu by'ukuri aba nuka ifi. Niyo mpamvu ugomba gufata utuvuta dukeya, amakeya ashoboka, ku buryo ataba arengeye ifi, akaba ariyo utekesha ifi yawe. Ugenda uhindagura kugeza ubwo amafi yawe yahinduye ibara, ndetse ukabona yuko mu by'ukuri umutuku cyangwa se wa mweru wererana ushizemo. Hanyuma ukarura, murabona ko amafi yacu amaze gushya, ahiye neza kandi nta kibazo na kimwe, nta mutuku urimo. Urabona ko yamaze guhindura ibara, utangira kwarura ukayikura mu mavuta yawe ukoresheje ikirushe kimwe dusanzwe dukoresha twarura ifiriti, noneho ukayishyira ku isahani. Ushobora guhita uyirya nta kindi kibazo uba ufite. Reka tugerageze twumve ko yahiye. Bon appétit. Ndabizi namwe nimubikora muraza kuryoherwa nk'uko nanjye ndimo ndaryoherwa. Murakoze cyane, ndabakunda, nkunda abantu bankurikira, abantu bakoze subscribe, ni inshuti zanjye z'imena, ndetse n'abatarayikora muri kundeba ubu, ndabifuriza ko mwayikora kugira ngo mujye murushaho kureba byinshi Jenice M abahishiye. Mbibutse neza ko subscribe nicyo kintu cya mbere, niyo nkunga ya mbere uba unteye, comment ndetse na... Mwiriwe neza, muraho, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Ni Jenice M, nagarutse nanone kuri YouTube channel yanjye. Ikaze abantu bari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese ndabashuhuje. Umuntu wese ahari hose uri kureba video zanjye ndamusuhuje cyane. Uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora gutegura amakaroni avanze n'inyama. Cyane ko abantu benshi uburyo bwo guteka amakaroni babiteka mu buryo butandukanye, ariko hari uburyo buri special budasanzwe ushobora gutekamo amakaroni avanze n'inyama kandi akaryoha cyane. Murakoze, turatangira mu kanya. Iyo ugiye gutegura amakaroni avanze n'inyama ugomba kuba ufite ibi bikurikira. Ugomba kuba ufite amakaroni ubwoko ubwo ari bwo bwose, ufite inyama ziseye, ufite umunyu, ufite salisa cyangwa se sorwatom, ufite inyanya, ufite onja, ufite amavuta, ufite igitunguru. Ibi ni ibirungo, ibi ngiye kuvuga ni ibirungo ariko aba ari ngombwa. Igitunguru, seleri, tungurusumu, tangawizi, karoti ndetse na pavuro. Hakiyongeraho akangaka, ndabizi murakazi, ni igishayote cyangwa se kayote, wabivuga uko ushaka. Ni akantu kari special umuntu ashobora kongeramo, ariko utakabonye ntibyakubuza guteka. Karoti zacu urayifata ukayikata, ngiye kuzikata muri ubu buryo. Ubu buryo nibwo bwiza ngemba nahisemo, uko ushobora gukata mu bundi buryo nabwo nta kibazo, ariko ubu buryo iyo bimaze gushya niho ubona. Ubundi mwene ibi ngibi gukata karoti cyangwa se gukata ibindi bintu bijyanye na salade ushyira mu byo kurya aba ari nka decoration.
rero iyo wabikase neza, iyo ibiryo bimaze gushya bigaragara neza, nabyo nta kibazo. Ni nkaho uba uri gukora design. Nibimara gushya muraza kureba uburyo karoti iraba rwose yadekoye. Wirinda gukata binini, ukata utuntu tumeze mbese paseri ntoya iri flat. Paseri ntoya isa nkaho irambuye, udakase cya kindi kinini, kuko zigufasha gushya neza kandi waba uri kuyirya ntikubangamire. Mu gukata ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo utiteme intoki, ukata ufashe inzara arizo ureba, nizo ziguha icyerekezo. Hari abantu rero batinya gukata ngo batitema. Uba ugomba kubanza intoki zose ukazishyiraho icyarimwe, hanyuma ugatangira ugakata. Kuko iyo rumwe rusigaye inyuma urundi rukajya imbere, ushobora guhita witema. Nkuko nyine ndi kubikora, ubanza ukagira gutya, hanyuma ukajya wabona gukata. Urabona ko zose ziri ku murongo, uhita ukata bikakorohera. Dukurikijeho igitunguru. Ugikata mu buryo ubwo aribwo bwose ushaka. Wakoresha icyumweru ugifite cyangwa se icy'umutuku, byose nta kibazo. Hari abantu bishyizemo ngo igitunguru cy'umweru gikora salade, ariko sibyo. Wagiteka mu biryo, wagikoramo salade, kandi n'iki ngiki hari abantu bakiryamo salade. Si ngombwa ko igitunguru kimwe aricyo wahora uteka, jya uhinduranya. Nahisemo gukata muri ino forme kugira ngo bize kunyorohera kubivanga n'inyama. Igitunguru kiryana mu maso, njyewe hari trike nkoresha, nshyira akababi ku gatwi k'igitunguru kugira ngo kitandya. Izi ni seleri, nazo umuntu arazikata dutoya. Dukurikijeho tungurusumu, nazo urazikata. Hari abantu bakunda kuzisekura, ariko njyewe ndumva kuzikata nta kibazo. Tungurusumu zorohereza igifu mu gusya, zikagabanya inzoka mu nda ndetse n'ubundi burwayi umuntu aba afite, kuko ni umuti uvura ibintu byinshi. Tuzagira umwanya uhagije wo kuvuga ku kamaro karambuye ka tungurusumu. Dukurikijeho tangawizi. Tangawizi hari abantu bazi ko ijya mu cyayi gusa, ariko ahantu hose tangawizi umuntu arayiteka. Cyane cyane turi muri ibi bihe bya corona, ni nkayo paracetamol. Rero ugomba kuyikoresha waba urwaye waba utarwaye, kuko ni umuti nayo yokuvura. Iyo igeze mu biryo ntabwo isharira, ahubwo yongera impumuro n'uburyohe. Ntimukajye mutinya kuyiteka. Mujye muyiteka rwose nta kintu yatwara. Dukurikijeho pavuro yacu. Ugomba kubanza gukuramo ziriya mbuto. Ndayikata muri ubu buryo. Hari abandi bakoresha uducece, ariko njye mpisemo kuyikata gutya bitewe n'ibyo nifuza guteka. Ariko bitavuze ko ushaka kuyikata ubundi buryo nabyo utabikora, nta kibazo wabikora.
dukurikijeho igishayote cyacu. Ushaka kugitekeraho utagihase wabishatse, ariko ngewe ngiye kugihata kuko tuno tuntu sindukunda. Utu tuntu tumeze nk'amahwa tuba turiho ntabwo dukunda. Cyiza nuko nagihata. Murabizi igishayote kigira umumaro munini mu byo kurya, cyane nk'ibi ngibi uba ugira ngo bize koroha, udasukamo amazi menshi, byongeramo amazi cyangwa se bigatuma ibyo kurya bitubuka, kandi kiranaryoha, ngenda gikunda. Ukata paseri ntoya kandi irambuye. Ubu buryo nibwo nahisemo gukata uyu munsi, niyo mpamvu hose ndi gukoresha ubu buryo, mutaza kwibaza impamvu. Uramutse ufite imboga nkeya ushaka kuzitubura, ushobora gukoresha ibishayote cyangwa se ikayote, byagufasha. Cyangwa udashaka guhora urya imboga zimwe, ushobora kubivanga n'ibishyimbo, ushobora kubivanga mu mboga z'ibyatsi, ushobora kubivanga mu ndagara, abantu bazikunda. Nicyo kurya kitagira icyo cyangiza iyo kivanze mu bindi byo kurya. Hakurikiyeho inyanya zacu, ushobora gukoresha nyinshi cyangwa nkeya, ariko 3 ziba zihagije, cyane ko umuntu aba ari bushyiremo na salisa. Ngira defo rero yo kudakuraho igihu ku nyanya, kuko igihu cy'inyanya kigira umumaro burya. Si ngombwa kuzihata, ugomba guteka inyanya zigashya n'igihu kigashya, cyangwa se ku buryo kitaza kubangama. Abantu bakuraho igihu ku nyanya ntabwo ari byiza, kuko burya vitamini akenshi na kenshi ibiri ku ruhu, cyane kuri ibi bintu, yaba na karoti. Burya iyo ukuyeho igihu kinini uba ugiye kurya umubiri wayo, ntabwo uba ugiye kurya vitamini zayo. Kimwe n'abantu bakunda gukora kubanza gutogosa inyanya kugira ngo kino kihu kivemo, burya uburyohe bwose buba busigaye muri ya mazi watogosheje inyanya zawe. Si byiza gutogosa inyanya kugira ngo ukureho igihu. Twageze mu gikoni. Uba ugomba kuba ufite isafuriya cyangwa se icyo gutekamo. Iyi ni nahisemo. Ugasukamo amazi iyo ugiye guteka amakaroni. Hari abantu bateka amakaroni, agafata amakaroni agashyiranamo n'amazi agacanira. Amakaroni agashya nabi, ugasanga arafatanye rwose nk'umuceri. Ntabwo ari ko buryo umuntu ateka amakaroni. Iyo ugiye guteka amakaroni urabanza ugateka amazi akabira. Yamara kubira, yabize yibiranduye, ugashyiramo amakaroni. Icyo gihe bisaba iminota nk'itanu cyangwa se 7, amakaroni akaba arahiye. Si ngombwa ko amakaroni ashya ngo afatane. Amakaroni agomba gushya agatandukana, kuko iyo yahiye agafatana rwose cyangwa se uburyohe buba bwagabanyutsemo. Abantu benshi niko babizi, ariko ntabwo ari bwo buryo bwiza bwo guteka amakaroni. Reka dutangire. Amazi wasukamo ayo ariyo yose nta kibazo, kubera ko iyo amakaroni amaze gushya wumvishe ko ahiye, amazi urayamena ugasigarana amakaroni yonyine. Tugiye gutegereza paka amazi abize, hanyuma tugashyiramo amakaroni yacu. Murabona ko amazi yacu yabize nk'uko nabibabwiye. Nibwo umuntu agiye gushyiramo amakaroni. Ushobora kuyacamo 2 cyangwa se ukayashyiramo yose. Njye nkunda uburyo bwo kuyashyiramo yose.
hanyuma ngiye gushyiramo umunyu agace k'akayiko, ukabara byibuze iminota 5 kuko iyo amazi yabize biba bihagije, bituma byihuta mu gushya, amakaroni ahita ashya. Nyuma y'iminota 2 uyashyizemo unyuzamo ifoke cyangwa se ikirushe kugira ngo amakaroni atandukane, adafatana ugasanga yafatanye bya bindi twanze byo gufatana. Hanyuma ukongera ugapfundikira ugategereza indi minota 3. Murabona ko amakaroni yacu yahiye, tugiye gufata amazi tuyamenenemo. Aya mazi muri kubonamo tugiye kuyamenenamo ashiremo. Iyo yangije kuyayungurura amazi ashizemo, uhita uyasubiza muri ya safuriya n'ubundi wari watetsemo. Murabona ko rwose atandukanye, adafashe cyane, adafatanye bya bindi dusanzwe tuzi. Urabona ko rimwe ryonyine warifata ntagire icyo bigutwara cyangwa se menshi. Urabona ko ari amakaroni atandukanye. Tugiye guteka za nyama zacu na bya birungo byose twakase tubifashisha iyi safuriya. Hanyuma icyo nababwiye ni ukuvuga ngo ubanza ugateka amakaroni, ukaba yatogosheje yamaze gushya, nibwo utangira guteka inyama, kuko inyama nizishya ndetse na bya birungo byose umuntu yamaze kubishyiramo, turahita tuvangamo ya makaroni, dusimbize, dushyire ku ishyiga cyangwa se kuri gaze. Nyuma y'iminota 3 biba bimaze kuba ready cyangwa se biba bimonetse ku buryo umuntu yabirya. Reka dutangire duteke. Usukamo amavuta aringaniye, si ngombwa menshi, kandi murabizi ko amavuta menshi nabwo atari meza mu mubiri. Amavuta amaze gushya ushyiramo inyama, nizo umuntu abanzamo. Ubu bwoko ntabwo umuntu abwoza, si ngombwa kuzoza, ubiteka gutya. Ukomeza kugenda uhindagura, uragaragura cyangwa se ugahindagura, hanyuma ukapfundikira, wirinda ko zishirira, ukomeza ureba nyine. Ukomeza ugenda uhindagura. Murabona ko hatangiye kuza irindi bara ry'umutuku, ryatangiye kugenda, hatangiye kuza ibara ry'umukara cyangwa se rya brown. Ni ukuvuga ngo urakomeza ugahindagura, wamara guhindagura ukongera ugapfundikira kugira ngo zitaza gushirira. Iyo zimaze guhindura ibara gutya muri kubibona, utangira gushyiramo bya birungo. Ngiye guhera ku bitunguru. Hanyuma nabyo ukagaragura cyangwa se ugahindagura, ngakurikizaho karoti. Nabyo nkabivanga. Hanyuma tugeze kuri cya gice cyo gushyiramo za kayote zacu, nabyo urabihindagura ukavanga. Ufite umwaye yo gusimbiza na wasimbiza nta kibazo. Kuri iyi tape washyiramo umunyu nta kibazo, si ngombwa kutegereza ko ibirungo byose bijyamo. Ngiye gushyiramo pavuro zacu, na tangawizi, hamwe na tungurusumu. Hanyuma nabyo umuntu akabihindura.
ngubu ngiye gushyiramo inyanya. Ngiye gushyiramo na seriwatomu yacu cyangwa se pasco, hanyuma mpindagure. Urabona ko ibiryo byacu byatangiye gutukura, biryoheye ijisho. Nushake wegereye hafi nawe wumva impumuro. Murabona ko ibyo kurya byacu biryoheye ijisho. Tugiye gushyiramo seleri. N'ubundi ni uguhindagura, ariko uhindagura woroheje kugira ngo utabihonyora, utagenda ubihonyora. Uhindagura unyujije ikimamiyo cyangwa ikirushe cyawe mu mpande. Ngiye gushyiramo amazi, agace k'akarahuri, make ashoboka, make. Si ngombwa gushyiramo amazi menshi. Urahindagura nanone. Ushobora gusukamo ubonye ari make cyane, ushobora kongeramo, ariko icy'ingenzi usukamo amazi make. Icyari gisigaye ni onja, nicyo cyonyine gisigaye, hanyuma nayo reka tuyishyiremo. N'ibindi birungo ndabizi, ariko iki nicyo cyorohera abantu kukibona. Njyewe simba nshaka ko ibintu bibagora, ibingibi ugasanga bigura amafaranga ahenze cyangwa se biboneka ahantu hahenze. Oya, mujye mukoresha ibishoboka. Kurya neza si uguhenda, ibintu biba byoroshye binahendutse, ahubwo ikiba gikenewe ni ubumenyi bwabyo. Niyo mpamvu nkoresheje iki kirungo. Nacyo urakivangamo kugira ngo kitaza kujya iruhande rumwe. Kubera ko buri kimwe cyose twarangije kugishyiramo, nta kintu gisigaye inyuma, tugiye gupfundikira iminota 3 yonyine, biraba bihiye, hanyuma twitegure kurya. Ibyo kurya byacu byahiye, tugiye gukora icyo bita kubivanga. Icyo ngiye gukora ni ugufata inyama cyangwa se isosi nkayivanga n'amakaroni, nkasimbiza cyangwa se nkavanga. Si ngombwa ko inyama cyangwa isosi yose watetse uyivanga mu makaroni, aho gufata wowe ibyo ukeneye. Ubwo ngiye gufataho ibyo nkeneye bivange n'amakaroni ngiye gukoresha kano kanya. Ubwo ejo cyangwa se uramutse ubonye undi muntu ushaka kugaburira, nawe wamukorera muri ubwo buryo. Si ngombwa ko byose uhita ubivanga, ushobora gufataho ibyo uvanga bikeya, si ngombwa byose. Hanyuma ngiye gusimbiza kugira ngo isosi yivange n'amakaroni.
ubonye bitari gukunda neza ushobora kwifashisha rushe cyangwa se akamamiyo kugeza ubwo buri kimwe amakaroni yivanze n'isosi. Murabona ko turangije kubivanga, nta gisigaye ni ukurya. Finally, ibyo kurya byacu birabonetse, murabona ko biryoshye kandi bisa neza. Reka mbabimburire, abantu muri kumira amazi rwose mwihangane. Mva biryoshye ko